Tekereza neza, ukiri muzima. Ese bireba ndeye, nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongiye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ibyifuzo by'abagabo umugabane wa kabiri. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Nyagasani mwungiro w'ubugingo bwacu, warakoze ku mpano nziza y'umuryango watanze ngo umuntu abashe kubaho anezerewe. Ndagusaba rero ngo abagore babashe kumva no gusobanukirwa n'ibyifuzo by'abagabo babo, kandi babashe kubisubiza uko bikwiye, bityo imiryango yacu yose iduhindukire ahantu h'umunezero, hadutegurira ijuru tuzataha vuba bidatinze. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twarebeye hamwe ibyifuzo by'umugabo. Dusanga umugabo akeneye ko umugore ashima uko ateye, uburyo agaragara, ibyo ashoboye gukora, impano afite, ndetse n'imico ye cyangwa kamere ye. Tubona ko umugabo akeneye ko umugore amutera ingabo mu bitugu kandi akamushyigikira mu byemezo afata bireba iterambere ry'urugo, ndetse akamuba hafi. Uyu munsi turakomerezaho turebera hamwe ibindi byifuzo by'abagabo. Umugabo akeneye kubahwa. Ibyanditswe byera birabishimangira mu rwandiko Pawulo yandikiye Abanyefeso igice cya gatanu ku murongo wa 22. Haravuga ngo, bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Kuganduka mu bisobanuro bitangwa n'inkoranyamagambo cyangwa dictionnaire bavuga ko ari ukubaha, guha agaciro, kwishimira ibyiza by'undi, aha hakaba harimo n'urukundo. Ese kubaha cyangwa kuganduka byasuzumwa bite? Byapimishwa iki? Amagambo ashobora kwerekana ko wubashye umuntu cyangwa umwubahutse. Yandi magambo umusuzuguye. Ese iyo uvugana n'umugabo wawe, ijwi ryawe riba rimeze rite? Akenshi riba ricishije make. Riba ririmo kubaha. Ni ukuvuga ngo iyo ijwi ryawe ricishije make, akenshi riba ririmo kubaha. Ariko iyo riri hejuru riba ririmo kubahuka. Ese uvuga uha amategeko umugabo wawe nk'ubwira umwana yabyaye? Kubahwa nanone umuntu ashobora kubimenyera mu buryo uvuzemo, atari ubugaragara mu magambo ahubwo mu mivugire, uko ugaragara, non-verbal communication cyangwa imyitwarire. Ijisho urebye umuntu gusa rishobora kumwereka ko umusuzuguye cyangwa umwubashye. Uko mu maso ukambije agahanga, uko umwenyura cyangwa se urakaye cyangwa se useka, bishobora kwereka umuntu ko umwubashye cyangwa umusuzuguye. Aha ndagira ngo mwibutse ko cyane cyane ku bana bakiri bato batarageza igihe cyo kuvuga, bakunda kwitegereza cyane ababarera cyangwa babana nabo. Ugasanga umwana ashobora kwitegereza arebye mu maso hawe, akamenya nimba umwishimiye akakwishimira nawe, cyangwa nimba utamwishimiye nawe akakwanga. Hari ukuntu umugabo akuvugisha cyangwa mwarebana, uburyo ubirindura ijisho, uburyo ureba, nubwo ntacyo wavuga, umugabo yamenya ko umusuzuguye cyangwa umwubashye. Ndetse hari no kubwira, aho kumusubiza ukimyoza ngo ukabivuga atari bya bindi wumva byo kwimyoza bisanzwe gusa nk'uwimyoza umuntu ngo. Kandi ndagira ngo nkwibutse ko
iyo umugore afashe umuco wo kubaha umugabo mu rugo n'abana bawufata nabo bakubaha isi kubaha rero biri mu maboko y'umugore iyo umugore asuzugura umugabo bigezaho akibagirwa kubikorera mu ibanga cyangwa aho bihereranye bombi ndetse akajya bikora no ku mugaragaro n'abana bakabibona bityo bikaba byabaviramo umuco mubi wo kutubahana mu muryango bityo no mu miryango yabo ntibazubahane cyangwa ngo bubahe abo bazabana kuko ntabyo batojwe ikintu cyo kubahana mu muryango kiri mu biganza by'umugore kuko ni ugomba kurema imico y'abana be kandi akayirema atari ukubigisha ibyo bagomba uko bagomba kwitwara gusa cyangwa kubigisha iyo ndangagaciro nziza yo kubaha ahubwo abaha urugero rufatika uko bigenza imbere y'umugabo cyangwa uko bigenza imbere y'abana bawe nibyo bazareberaho umugore agomba kubaha ibitekerezo by'umugabo cyane cyane y'umugabo abivugiye imbere y'inshuti cyangwa se y'umuryango mugari ntabwo ari umwanya wo kumukwena cyangwa gutesha agaciro ibitekerezo bye kabone niyo wakumva ko bitari ku murongo wifuza ni byiza kuza kubiganiraho mwenyine mwiherereye ariko utamukojeje isoni imbere y'abandi kuko yumva ateshejwe agaciro ku buryo bukomeye cyane tubaha umugabo mwiherereye ni bibi kandi bibabaza umugabo noneho kutamwubaha imbere y'abandi byo bimutesha agaciro bikomeye ndetse atari we wenyine ahubwo nabo muri kumwe nabo bibatera ikibazo iyo babonye umugore witwara gutyo imbere y'abandi bibaza uko yitwara iyo ari wenyine n'umutware we ari naho batangira kumuhimba ya mazina atandukanye akareka kwitwa umugore akareka kwitwa uwakira abashyitsi ahubwo akitwa igishegabo cyangwa andi mazina atandukanye kugandukira umugabo rero bivuga kumufata nka mugenzi wawe ntabwo ari kumufata nk'umwana iyo umugore akoresheje imvugo ivuga ngo wibuke kuza gufata abana nimugoroba ubavane ku ishuri nzajya nkwibutsa inshuro zingahe kugomba kuza ku meza hakiri kare ntabwo ubona ko ugomba kwambara umupira ko hakonje ibyo ni umugore urimo kubibwira umugabo ibi rero birerekana ko umugabo rwose ntacyo ashoboye kwibwiriza ko igihe cyose umugore agomba kumuba bugufi ngo amubwire icyo gukora iki gihe rero umugore arimo kwitwara nka nyina w'umugabo ubwira agahungu ke gatoya ko kagomba kubaho ibi bizatuma umugabo yumva ko ntacyo ashoboye ko umugore amufata nk'utagira ubushobozi bwo gutekereza no kwibwiriza ndetse na bya bindi twavuze ashoboye n'impano afite icyo gihe umugore ntaba bibona bityo akumva ko ari we ugomba guha amabwiriza umugabo we y'icyo agomba gukora ibi bitera umugabo kumva asuzuguwe ko afatwa nk'aho nta bwenge agira kwitwara nk'aho uri nyina w'umugabo wawe bizica imibanire yawe n'umugabo kuko yashatse umugore bagomba kuzuzanya ntiyashatse umubyeyi ugomba kumuha amabwiriza icyo cyiciro yarakirenze icyo azakora ni uko azarwanira gushaka ubwigenge mu rugo rwe kandi kugira ngo abigereho ni uko atazigera akurikiza amabwiriza yahawe n'umugore we bityo bitume kutumvikana kuba kwinshi ku buryo n'amaherezo y'uwo muryango ushobora gusenyuka iyo umugabo atamerewe neza mu mibanire ye n'umugore nta nubwo ashobora kumukunda no kumukundwakaza ku buryo umugore abyifuza bityo rero wa munezero twifuza mu muryango ntabwo uzabasha kubonekamo hari umugore ushobora kuvuga nk'uko nabivuze mu kiganiro cy'ubushize ngo ko atankunda cyangwa ngo nkundwakaze cyangwa akore ibyo nshaka nanjye nta mpamvu yo kugira gute yo kumwubaha ariko ca bugufi umwubahe urangize inshingano zawe wenda kwa kumwubaha bishobora gutuma wa mugabo agira gute nawe aboneraho kugugaragariza urukundo no kugukundwakaza uko ubyifuza ariko witangira gusigana nk'uko mura mbivuga ngo abantu iyo basigana ari babiri umugabo n'umugore nibaza ikibazo gituma basiganira iki ku muryango ari uwabo iyo umugabo n'umugore basigana baba bumva urugo barimo kurusiganira nde umugabo agira ingufu zo gukunda no gukundwakaza kuko nawe yitaweho yubashywe
yanezerewe akanezeza umugore we. Umugabo yanezeza umugore we n'umugore arushaho kumwubaha. Mu yandi magambo, uko buri wese yitwara kuri mugenzi we bituma icyo amwifuzamo cyangwa ibyifuzo byabo byose byubahirizwa. Hari umuryango twaganiraga wari ushinzwe hashize igihe gito, ariko hatangira kuvuka kutumvikana, aho umugore yavugaga ko umugabo abona atakimwitayeho, ko ndetse no kuba basabana mu buryo bwo kurangiza inshingano ngombwa ku bashakanye bisigaye ari ikibazo. Mu gihe yamaraga kuvuga gutyo, umugabo we yaracecetse maze aratobora aravuga ngo, ninde wakora imibonano mpuzabitsina na nyina? Umugore we yaguye mu kantu abona uko amwitaho nk'aho ari nyina byarishe imibanire yabo, none biri no kugira ingaruka mu rukundo rwabo. Umugabo arongera ati, ni gute nakundwakaza umugore wirirwa mfata nk'aho ndi umwana nawe utarakura? Bagomba gutekerereza buri teka. Kubaha umugabo ntabwo bivuze ko wirengagiza ubushobozi bumurimo, impano afite, ndetse ko ari nawe ufite ijambo rya nyuma ku bigendanye n'imigendekere myiza y'urugo. Iyo ngeze aha rero, usanga abagore benshi batabyumva kimwe, bumva ko bagomba kuzuzanya no kumvikana, nibyo rwose. Ariko ndakwibutsa ko Imana iri mu muntu ikamushakira umufasha, ikabaha inshingano, yahaye ubutware umugabo. Umugabo rero agomba kwita ku rugo rwe afatanyije n'umugore we, byaba ari imigendekere myiza cyangwa imigendekere mibi. Umugabo agomba kumenya ko ari umutware kandi uzabazwa uko yakoresheje ubutware yahawe, ndetse ufite inshingano yo kuzamurikira Uwiteka ibyo yamuragije byose. Niyo mpamvu rero ijambo rya nyuma rifitwe nande n'umugabo ukozwe umutware. Icyizere mu mugabo washatse ni ingenzi kugira ngo nabagire uruhare nibuye ashyira ku mibanire yanyu. Wivuga ngo abagabo ntacyo bajya bitaho ngo ushake gukora ibintu byose, ibyo byerekana ko ukerensa cyangwa udaha agaciro mu bushobozi cyangwa mu mpano umugabo wawe afite. Nizere rero umuhe umwanya agaragaze impano ze mu mibanire ye. Ibi bizamugaragariza ko umwubashye kandi bizamwongerera icyizere muri we, bityo abashe no kukwizera nawe, maze na rwa rukundo no gukundwakazwa abiguhundagazeho, kuko uzaba wamuhaye umwanya ngo akwereke ubushobozi bwe. Ikindi abagabo bifuza ni ugusabana mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina. Ngo tumaze kurebera hamwe ko icyifuzo cya mbere ari ukubahwa bakeneye, icya kabiri ni uburyo bwo gusabana mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina. Abagabo benshi ntibumva neza gukundwakazwa abagore bifuza uko ariko, kandi n'abagore benshi ntabwo bajya bumva agaciro umugabo aha imibonano mpuzabitsina mu muryango. Ikibazo kivuka rero ni uko akenshi abagore bavuga ko bagaragarizwa urukundo iyo umugabo ashaka ko basabana, kandi umugabo nawe akavuga ko umugore aha agaciro umugabo cyangwa yumva ko akunzwe yakundwakajwe bidashingiye ku mibonano gusa. Rero kuko ibyifuzo biba bitandukanye, ni nayo mpamvu tubirebera hamwe kugira ngo mubashe kuzuzanya kandi mwese munezerewe. Imibonano rero ni ikimenyetso cy'ingenzi umugabo ashingiraho yumva ko koko ari umugabo, ndetse n'umugore nicyo ashingiraho yumva ko koko afite umugabo. Umugabo ntashobora kubaho cyangwa ngo yitwe umugabo iyo nta mibonano ibaho cyangwa ntayashoboye, ndetse n'impamvu itera amakimbirane mu muryango iyo ibyo bintu bitagikorwa uko bikwiye. Niyo basezeranye umugore n'umugabo bavuga ko biramutse bibaye ko nta mibonano abo bashyingiranywe bagirana, icyo gihe uwo muryango ushobora guseswa kuko ntabwo uba warigeze kuba umuryango, aho umugabo n'umugore batashoboye kuba umwe binyuze mu gikorwa cy'imibonano. Hari ubushakashatsi bwakozwe babaza abagabo impamvu bakunda imibonano cyane, benshi basubije ko ari bwo buryo bumva bakunzwe n'abagore babo kandi babishimiye. Ibyo byujujwe n'umugabo wavuze ko gusabana n'umugore we bituma yumva ko koko ari umwe nawe, kandi ko bafatanije urugendo rw'ubuzima
ndetse n'icyizere n'urukundo bikarushaho kwiyongera. Abagore benshi bashaka kugereranya n'ubushake bwabo ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina hamwe n'ubushake bw'abagabo ntaho bihuriye. Abagabo muri kamere yabo uko bateye, ubushake bwabo buba mu kigero cyo hejuru ugereranyije n'abagore. Kandi murabizi ko umugore kubera ibihe ducamo, imisemburo igize umubiri wacu igenda ituma habaho igihe cy'ubushake n'igihe umuntu adafite ubwo bushake, noneho uko umuntu agenda akura aca imbyaro bwa bushake bukagenda bugeraho ku rwego bugira gute bugabanyuka rwose cyane. Iyo umugabo rero agaragarije ubushake umugore ntamusubize neza cyangwa agahora ashaka impamvu zituma badasabana cyangwa se akinubira imibonano umugabo amusaba, uwo mugabo yumva adakunzwe, akumva atitaweho ndetse atifuzwa n'umufasha we. Ibyo bikaba byagira ingaruka ku miterere ye yuko ashobora kwitera icyizere ko atakiri umugabo, ko adashoboye ndetse ko nta n'icyo amaze. Ariko iyo abasha kwerekana ko ashoboye, yumva ko koko ari umugabo mu rugo ushobora gushimisha umugore we, bikamwongerera icyizere ndetse akanezeza n'umuryango we. Abagabo benshi baba batewe ubwoba n'uko bananirwa gukora icyo gikorwa uko bikwiye, ko bagira uburwayi butuma batabasha gukora icyo gikorwa. Ugasanga kumva ko ikintu cyamubabaza mu buzima ni icyamubuza kuba cyangwa kwitwa umugabo, kuko abipimira muri ubwo buryo asohoza igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Hari n'abashobora guterwa ubwoba n'uko batakibasha gutegeka imibiri yabo, ahubwo bakicwa n'irari, umwanzi akaba yayobora intekerezo zabo. Akenshi mujye mubyumva iyo bavuga ku bijyanye n'uburyo bwo kuringaniza imbyaro, noneho hari uburyo abagabo bakoresha. Abenshi uburyo bw'abagabo bakoresha kugira ngo hari ahantu baca kugira ngo mu buryo bwo kuringaniza urubyaro, ariko usanga n'abagore yubabajije ati se nimba imiti bakoresha iringaniza urubyaro yarakunaniye gutera ibibazo, kuki utabwira umugabo wawe ngo abe ari we ugenda? Reka tugagiye bagahita bamukorera ibyo bintu agahita ananirwa kongera kubaka urugo uko bikwiye. N'umugabo wamubaza uti se kuki wazagiye nimba ugira impungenge z'uko iriya miti umugore wawe ashobora gufata ishobora kumutera ingaruka, wazagiye bakaba ari we bakorera uburyo bwo kuringaniza urubyaro biciye muri wowe. Atereka data batazakora agakosa gatangata nihindukira ikirembo, ugasanga ni ikintu kibateye impungenge cyane. Ibi byose rero nibyo bituma iyo umugabo yishyize mu mutwe ko agiye kwerekana ubugabo bwe, ko agiye kwerekwa urukundo uwo bashaka uwo yashatse, noneho agahakanirwa, bituma yumva ubumuntu bwe bukomerekejwe, akumva asuzuguwe, akumva ntacyo amaze. Ariko iyo ibyifuzo bye byakiriwe akereka umukunzi we ko ashoboye ndetse akumva ko akunzwe n'umugore, akumva akundwakajwe, bituma n'imibanire yabo igenda neza ndetse urugo rwabo rukarangwamo umunezero, akazi ke akagakora neza ndetse n'uburere bw'abana akabugiramo uruhare rugaragara. Aba yumva yiteguye guhangana n'isi kugira ngo arinde ubusugire bw'umuryango we. Niyo mpamvu rero icyifuzo kigendanye n'imibonano mu muryango hagati y'umugabo n'umugore kigomba kwitabwaho no guhabwa agaciro. Hari igitabo kimwe nari ndimo gusoma bavuga ko nk'uko twigeze kubivuga mu biganiro byacu byahise, ngo nk'uko umubiri ukenera oxygene kugira ngo umuntu abeho, niko n'umuryango ukenera imibonano mpuzabitsina kugira ngo ukomeze kubaho neza unezerewe. Niba umugore yifuza ko umugabo amukundwakaza kandi akarwana ishyaka ry'urugo rwe akanakora izindi nshingano afite anezerewe, kuko ibyifuzo by'uko yumva ko ari umugabo nyamugabo byaba byubahirijwe. Ikindi mu masezerano abashakanye bagirana baravuga ngo nta mugabo wundi cyangwa nta mugore wundi nzaguharika tukiriho twembi. Mu yandi magambo ni ukuvuga ko nta wundi mugore cyangwa undi mugabo muzigera musabana mu buryo bw'imibonano, bishatse kuvuga ko rero uretse uwo musezeranye nta wundi mugomba kugirana imibonano mpuzabitsina. Ubwo rero niba waremereye umuntu ko utazamutenguha ko ari we wenyine, kuki yagusaba kurangiza iyo nshingano ukanga? Abagore benshi bajya babyitwaza nk'intwaro ngo bahane abagabo babo kubera ikintu runaka batumvikaniyeho.
bagabafungira umuriro n'amazi. Ibuka ko urimo kwisenyera urugo, kuko umugabo nakomeza kumva ko atakiri umugabo mu rugo, kuko inshingano yiyumvamo koko ko ari umugabo niyo irimo, bizatuma yumva kutubaha, bizatuma yumva asuzuguwe, adahawe agaciro, yitera icyizere ndetse agitakaze no mu bandi, cyane cyane ahereye kuri wowe. Niba atari umugabo wamenyanye na Kristo, Satani azatangira kumwongorera ko hari n'abandi bagore bashobora kurangiza iyo nshingano, ubwo bitume ayoba. Nahawe mugore rero kurangiza inshingano zawe, ufasha umugabo wawe kuba umugabo koko kandi wita ku byifuzo bye igihe ari ngombwa. Iyo umugabo asabye gusabana muri ubwo buryo, ntabwo abashaka gusa ko habaho imibonano, ahubwo ni uburyo abashaka no kumva ko yakiriwe, akeneye kwegerana n'umufasha we mu buryo bw'amarangamutima, akeneye kuvugurura umubano wabo ku buryo bwimbitse, akaba yumva rero ko iyo nzira ariyo yonyine yamufasha kumva ko koko ari kumwe n'umufasha we mu cyerekezo kimwe cy'ubuzima. Ku mugabo imibonano ni ubundi buryo bwo kubwira umugore we ko amukunda. Hari abagabo batazi kuvuga ibyiyumviro nk'uko twabibonye mu biganiro byacu byatambutse, bakaba babivuga muri icyo gikorwa, bumva ko ari bwo buryo bwabo bwo kubivuga. Niyo mpamvu umugore akeneye kumenya ururimi rw'umugabo we avuga n'uruhe, ndetse no kumwumva, maze igihe ashatse kuba ari bwo buryo akoresha, nawe ukajya ari bwo buryo umufatiraho bwo kumuhakanira ugira ngo umwumvishe kuko hari ibyo mutumvikanyeho. Menya ko uri kumucecekesha kandi ko bizamugora kukwereka cyangwa kukubwira ko agukunda, mu gihe uko we yumva ashaka kukwereka cyangwa kugutetesha cyangwa kugukundwakaza, ubibonamo ko ari inyungu zindi ashaka. Hari inkuru nasomye mu gitabo cyitwa Highly Effective Marriage, havuga umugore wakundaga inyoni cyane, ngo yagiye kugura inyoni yitwa gasuku, ariko akaba yarashakaga inyoni izajya ivuga ku buryo yajya yumva baganira ntiyumve ko ari wenyine. Arayigura, ayigejeje mu rugo ijoro ryose, igitondo cyose ategereza ko inyoni ivuga, biramuyobera. Asubira aho yayiguze, ati ko inyoni mwampaye itavuga. Batahari nuko itabona izindi nyoni mugenzi wazo, none genda ugure indorerwamo uyishyire muri kazu kayo, noneho nijye yireba muri ya ndorerwamo izagira ngo ni mugenzi wayo ivuge. Abigenza gutyo, asubira nayo inyoni, ariko nanone ijuru ryose rirongera rishira itavuze. Ayisubiza aho yayiguze, atari ko se iyi nyoni nyimaranye iminsi itatu ntabwo iravuga na rimwe, kandi mwarambwiye ko itagiceceka. Wamugurishijeho gasuku yumvaga atifuza gutakaza amafaranga ngo yasubize, kandi yari yayinjije, agashakisha uburyo bwose bwatuma inyoni ivuga umuguzi we akayigumana. Ati noneho genda uyigurire agati gatoye, kuko agasuku zikunda ibiti, ugashyire muri kazu kayo, ubundi izahita inezerwa ivuge. Uwo mudamu arataha abigenza gutyo, ariko biba iby'ubusa gasuku yanga kuvuga. Agaruka hahandi yayiguze, ati ko na n'ubu yanze kuvuga kandi ntako ntagize. Noneho umucuruzi wa gasuku ati genda ugura akantu karirimba ugashyire mu kazu kayo, izajya yumva injyana y'indirimbo itangire kuvuga nayo. Umudamu arataha abigenza uko umucuruzi yamubwiye, agura ako kantu akirizamo umunsi wose ijoro ryose, maze mu gitondo ajya kureba, ariko asanga gasuku isigaranye intege nke cyane, amara umwanya yitegereza ariko ihita ipfa. Asubira ku mucuruzi ati noneho byabaye ibindi, uransubiza amafaranga yanjye, yagasuku yawe uretse no kwanga kuvuga ahubwo noneho yanapfuye. Umucuruzi agwa mu kantu, abaza umugore ati se mbere yo gupfa nta jambo na rimwe yigeze ivuga? Umugore ngo yavuze gake cyane ibaza iti nta biryo. Mu yandi magambo, kugira ngo yagasuku ivuge yari ikeneye ko bamenye ko ikeneye kurya, ubundi ikajya isubiramo ibyo bayibwiye. Ariko kuko itigeze irya ya minsi yose, yabuze intege ndetse igera naho ipfa. N'urugo rero niko bimeze. Mushobora kuba mufite ubutunzi, mufite amazu, mufite urubyaro, mufite akazi keza cyangwa se imyanya ikomeye y'ubuyobozi,
ariko ibyo byose ntabwo biduha umunezero mu muryango. Umuryango ukeneye ibiryo kugira ngo ubeho neza unezerewe. Atari ibiryo tugura mu isoko ngo turye, ahubwo ibiryo by'amarangamutima, ibiryo by'umwuka. Imana nitwubakira bigakomera, nidufasha kumva no gusubiza ibyiyumviro by'abafasha bacu, ndetse iyo tutitaye ku byifuzo usanga umuryango uburamo umunezero. Nibwo dufite biriya byose, nibwo dutunze biriya byose, maze urukundo rugakonja kuko rutagaburiwe, ahasigaye umuryango ugasenyuka. Nimucyo rero dusaba Imana idufasha kwita ku byifuzo by'abafasha bacu, bityo imiryango yacu itubere ijuru rito ridutegurira iryo tugiye gutaha vuba bidatinze. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha, naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Tusenge. Uwiteka muremyi wacu kandi muyobozi wacu, nkweretse ingo zubatswe zose ngo zifashwe nawe, ziyoborwe nawe, kandi ufashe abazigize kubasha kumvikana no kuzuzanya kugira ngo umunezero wageneye abashakanye ubashe kubasabamo, maze bakomeze gufatanya kukwitegura ubwo ugiye kugaruka vuba bidatinze. Kandi abo umwanzi ashaka kugira ingaruzwa muheto, abo umwanzi ashaka gusenyera ingo zabo, ndabakweretse kuko tuzi yuko wamunesheje ku burundu kumusaraba. Ndakwinginze nabo umubaneshereze, maze umunezero babuze wongere ugaruke, maze nabo tufatanyirize hamwe nabo kugushima. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Tekereza neza ugire ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.